turakwitabye karamenya gasani muri biberu duhamagayemo kugira ngo dusangire nawe ku izina ry'Imana Data n'Umwana na Roho Mutagatifu. Amen. Bana b'Imana ni muhumure, twongeye turatomboye, twongeye turariye. Dore umugati w'ubugingo Yesu ajye kutugaburira kuri uyu munsi mukuru w'Isakaramentu ritagatifu, tariki 19/2022. Isomo rya mbere n'iryo mu gitabo cy'intangiriro, umutwa 14, umurongo 18 kugeza kwa 20. Abrahamu ubwo yahindukiraga amaze gutsinda abami bane, Malekisedeki umwami wa Salemu azana umugati na divayi. Yari umuhereza bitambo w'Imana isumba byose. Asabira Abrahamu umugisha avuga ati, Abrahamu nagira umugisha w'Imana isumba byose yari n'ijuru n'isi. Kandi hasingizwe Imana isumba byose, yashyize abanzi bawe maboko yawe. Nuko Abrahamu atura igice cya 10 kuri byose. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 110. Uri umuhereza bitambo iteka Kristu na Nyagasani. Uhoraho yabwiye umutegetsi wanjye ati, icara iburyo bwanjye kugeza igihe abanzi bawe mbagira umusego w'ibirenge byawe. Inkoni yawe y'ubutegetsi yuje ububasha, Uhoraho azayirimbura igere kure uhereye Siyoni. Ganza ugenge abanzi bagukikije. Wahawe ubutware kuva ukivuka, wimika ku misozi mitagatifu, mbese nk'urume rutonda mu museke. Uko niko nakwibyariye. Uhoraho yarabirahiriye kandi ntazisubiraho na gato, ati, urumuhereza bitambo iteka ryose ku bwa Melikisedeki. Urumuhereza bitambo iteka Kristu na Nyagasani. Isomo rya kabiri niryo mworo ya mbere Paulo mutatifu yandikiye Abanyakorinti, umutwa 11, 23 kugeza kwa 26. Bavandimwe, ngewe rero dore ibyo nashyikirijwe na Nyagasani, bikaba ari byo nabagejejeho. Nyagasani Yesu yari butangwe yafashe umugati, amaze gushimira arawumanyura avuga ati, iki ni umubiri wanjye batangiwe, mujye mubikora namwe bibe urwibutso rwanjye. Barangije kurya, n'inkongoro agenzereza cyo avuga ati, iyi ni inkongoro y'isezerano rishya rishingiye ku maraso yanjye, mujye mubikora namwe kandi igihe cyose muyinywereyeho bibe urwibutso rwanjye. Kuko igihe cyose murya uyu mugati mukanywa no kuri iyi nkongoro, mwamwamamaza urupfu rwa Nyagasani kugeza igihe azazira. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yesu ntabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Luka, umutwa 9:11 kugeza kwa 17. Muri icyo gihe Yesu yabwiraga imbaga y'abantu iby'ingoma y'Imana kandi akiza abari babikeneye. Umunsi uciye ikibu, ba 12 baramwegera baramubwira bati, sezerera abantu bajye mu nsisiro no mu ngo ziri hafi aha, bashake icumbi n'icyo barya, kuko haturi ari ku butayu. Maze arabwira ati, mwebwe ubwanyu nimubahe ibyo kurya. Baramusubiza bati, nta kindi dufite kitari imigati 5 n'amafi 2 gusa, keretse hari twe ubwasho twajya kubagurira icyo barya, kuko hari abagabo bageze nko ku 5000. Yesu abwira abigishwa be ati, nimubicaze mu dutsiko tw'abantu nka 50-50. Babigenza batyo barabicaza bose. Nuko afata ya migati 5 na ya mafi 2, areba ku ijuru, abivugiraho amagambo y'umugisha, hanyuma arabimanyura abiha abigishwa be kugira ngo bihereze abantu baraho. Bararya bose barahaga, barundarundira hamwe ibisigaye byuzura inkangara 12. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bana b'Imana, nidukomere muri Kristo, dufungure icyumba cy'umugati Yesu yaduteguriye, dufungure umugati Kristo aduhaye, maze dufungurire abandi bahage, banyurwe, bishime, bashimire. Amen. Uyu munsi witwa mu Gifaransa Fête Dieu, Imana yakoze ibirori, umunsi mukuru w'Imana. Tuje rero hangaha muri ibyo birori bya ntama w'Imana, kuri icyo cyumweru cy'Isakaramentu ritagatifu, umubiri n'amaraso bya Kristo. Nk'uko tumenyeye no mu yindi minsi mikuru ibera hano ku isi, mu bukwe dusanzwe dutondagura inshinge ebyiri z'ingenzi, bya bihekane byoroha cyane mu kubitondagura, igihekane cya ndya n'igihekane cya nywa, kurya no kunywa. N'Imana nayo kugira ngo yuzurane n'abantu mu munsi mukuru, nayo ntitanga no kwisanisha n'abantu, igira ngo ibegere mu bwiroshye bwayo, ariko igira ngo ibakize. Nuko igakoresha izo nshinga nazo mu bimenyetso by'ifunguro ry'umubiri, umugati na divayi, kugira ngo yerekeze imitima y'abantu twebwe ku ifunguro rya roho
umubiri n'amaraso bya Kristo. Amen. Ngiye ya misa rero duhimbaza buri munsi ishushanya ibirori Imana idukorera hano ku isi bitwerekeza ku birori by'ijuru. Lenos. Rero abakristo bavandimwe, guhabwa ukaristiya neza ni ukunyarukira mu ijuru. Kujya mu misa ni ukunyarukira mu ijuru. Gusenga, gushengerera, kwerekeza umutima ku Mana ni ukunyarukira mu ijuru akanya gato. Amen. Baca umugani ngo akaryoshye ntigahora mu itama. Rero abakristo bavandimwe, mu gihe turi aha ngaha kuri aya meza yo mu ijuru, kuko tumaze kubizirikana ko twanyarukiye mu ijuru, uko tujya kuringanira n'ameza, insanganyamatsiko kuri butuyobore iragira iti urya uyu mugati azabaho iteka. Amen. Rero kuri ameza tugira ubuntu tukageraho tutari tunabikwiye, tujya gukomeza tuganira, turaza guha ijambo abantu batatu muri ibi birori, harimo Nishimwe, harimo Gabirwa ndetse na Magayane. Bityo batubwira ibyishimo n'akanyamuneza bafite kuri uyu munsi ubwo bicaye ahangaha nyine kuri ameza yo mu ijuru, ndetse n'ahaduteraniye uwaba yumva ibiganiro ndetse n'iri funguro byaba biri kumubaba biri kumuhandahanda, amenye ko nyine uyu mwanya atari uwe, ubwo hanyuma ni Magayane uza kumusezerera. Ibiro rero biraryoshye, ngaho Nishimwe haguruka ujye ijuru utugezeho akanyamuneza muri ibi birori. Njyewe Nishimwe Marie Grace, nkurikije uburyo umubyeyi ugaba ahura n'ibibazo igihe abana batahaze batanyuzwe batishimye, ariko nanone nawe akishima igihe abana banyuzwe bahaze kandi bose pe. Ubwo iwanjye umunsi umwe twari mu gihe cy'inzara ikomeye cyane, nari mfite abana batatu, se yarantaye adota no mu nzu y'ikode. Nuko mbonye bagiye kunogoka n'inzara, njya munsi y'igiti cy'avoka ntora amavoka abiri, ngize Imana nsanga arahiye. Ubwo mba ndatomboye gutyo, ariko nsigarana ikibazo cy'uko ngiye kwagaburira abana batatu kandi bashobora no kurwana bitewe n'uko nyine adahagije. Agato rero kari karimo kari gashonje kurenza abandi, kandi abakuru ndamutse n'abahaye ikinini bari kumarira ngaha bakandeba ikijisho. Aho namwe babyeyi mwibaza uko narwaye iyo ntambara muri iryo gabura isumbanye impare. Nuko mfata za avoka uko ari ebyiri, imwe nyiha imfura, indi nyiha ikirondafura, maze ndababwira nti nimugende mwicare ahatuje, buri wese yicare ukwe. Nuko bucura murumuna wanyu, mugende namwe mwibwiriza uko mushoboye mumuhe, kuko namwe murabona ko ntaho nsigariye, n'izavoka byiri gusa nari mfite. Ndavugize ukuri, babana babiri barishimye, abana bakuru, ko mbahaye icyubahiro gikomeye cyane. Nuko ngiye kubona, ndatungurwa, mbona umwe yahaye bucura igisate, undi amuha ikindi. Nuko bucura aba ari urya avoka nzima, arishima cyane, n'abakuru be barishima kongera gukomeza urugendo. Bari kugenda bashimira inzira yose ngo nagumanye nabo mbanambaho, ngo simeze nka se wabasize akabata. None barariye barahaze bongeye kugarura imbaraga. Nge rero mu mutima bari kunshimira nabyakiraga n'isoni nyinshi, ndi kwibaza uburyo natoraguye avoka ebyiri gusa none abana bakabishimye bahaze. None se hacura iki turi kuri aya meza yo mu ijuru, natwe twatoranyijwe ngo dusangire na nyir'ijuru kandi tutari tubikwiye, nta kiguzi twatanze? Ubwo se ntimwumva ko ari ubuntu twagiye gusangira na nyir'ijuru kandi twebwe turi ba nyir'umwanda, akadusukura, akadutaka, akadutonesha? Mbega byiza! Umva, turanyuzwe, turanyuzwe, turishimye, turanezerewe kuba turi aha ngaha, tubonye izindi mbaraga nshya. Nuko rero dukomeza urugendo. Nge rero mu gukomeza nshimira iyi neza ngiriwe, ndifuza ko tutazasubira inyuma maze nyir'ijuru azongera ajya mpa kuri aya mahirwe. Murakoze. Mu gihe rero tugikomeje gushimira uwadutumiye n'icyizere yatugiriye, nahagabirwa ijambo kuko ari wowe ukurikiyeho ku murongo wa kabiri nk'uko wabiduhayemo umurongo. Gabirwa rero avulo mikro, nitwa Gabirwa Jean Felix, ngo wahiriye akaba yicaye hamwe n'abakomeye ahangaha kuri iyi high table yo mu ijuru. Nge rero mbere yo guhamagarwa ngo nze ahangaha, nabanje gutegurwa bihagije pe, ntacyo nzitwaza ku ijambo ry'Imana, cyane cyane muri Bibiliya iri ryasomwe ndetse kuri uyu munsi mukuru iyi fete, ndetse soma n'amateka y'uyu munsi mukuru, fete y'Imana, fete Dieu. Akaba rero aribyo ngiye kubasangiza ibyishimo n'akanyamuneza afite ubwo dukomeza gusabana dusangira. Icya mbere ngiye guheraho ni ijambo ry'Imana, igitabo cy'intangiriro, Zaburi, Abanyakorinti, igisingizo cy'ibara ry'Ukarisitiya ntagatifu dukunze kwita ratasiyoni, ndetse n'ivanjiri y'impuhwe za Yezu uko yanditswe na Luka. Aya mabaruwa ubwa Imana yiyandikiye ndi kuzirikana kuri izi nyandiko z'Imana, la main de Dieu, ukuboko kw'Imana kwazikozeho, numvise ndi kumwe n'Imana, kuko nyine Imana iba mu ijuru. Ubwo Imana niba turi kumwe, nanjye numvise ndi mu ijuru. Mugende gusoma ibyanditswe bitagatifu. Ubwo rero ni nkaho nyine nanyarukiye mu ijuru nanjye kuri uyu munsi mukuru, fete Dieu. Mbega amahirwe, mbega amahirwe.
Reka rero mbasangize mu ncamake ikizi nyandiko zambwiye kandi zanteguraga kuza ahangaha kuri aya meza. Ahangaha nyine duteraniye. Inyandiko ya mbere ni uburyo umwami wa Salemu Melikisedeki, umuhereza bitambo, azimanira Abrahamu yishimira umutsindo we, akamuha umugati na divayi, amusabira umugisha w'Imana. Hanyuma akeba kajya umugarura, Abrahamu nawe nga wa mwana warezwe neza uhabwa, ariko kibuka kuza gushimira, nawe akamutura igice cya cumi kuri byose. Tubishimiye Imana. Amen. Naje kumva mu bisobanuro k'uyu Melikisedeki ashushanya Yesu Kristu, umwana w'Imana witanze, nk'uko n'umuririmbyi wa Zaburi yabigarutseho ati, uri umuhereza bitamba iteka Kristu na Nyagasani. Amen. Noneho mu rwandiko rwa kabiri niyumviye uburyo Paulo Mutagatifu ageje ku Banyakorinti, la transmission tradition, ibyo nawe yabwiye yashyikirijwe gerekeye n'iyemwa ry'Ukarisiya. Kuri wa kane mutagatifu Yesu Kristu arahari budupfire, institution de l'Eucharistie, umubiri n'amaraso bya Kristu. Nahise mbifata nk'aho ari njye bibwiwe, nk'aho ari njyewe Paulo Mutagatifu yibukije urwo rwibutso nyine, la mémoire. Rero maze kumva urwo rwibutso rwa Paulo Mutagatifu, nkanjye wari uri kwitegura kuza hano bya hafi kuri aya meza matagatifu, nyuma nahise nyarukira nsoma igisingizo kuri Ukarisiya. Nahise numva hari byinshi ntarakora ku isi, ndebye uburyo abahanga ba Kiliziya bakoze bakarara ubutaruhuka badasinzira bari gukora. Nahise numva nigaye pe, urebye abahanga ba Kiliziya nka ba Thomas Aquino bagahimbarwa bigatuma bahimba bya bindi by'uko uhimbawe nyine ahimba, nuko agahimba igisinzo kuri Ukarisiya. Ariko n'ahandi bavoma usibye mu ivanjiri bagendeye ku mpuhwe Yesu agirira abantu, nk'uko nakomeje mbisoma Yesu agaburira abantu barenze 5,000. Imigati ngahe 5 ndetse n'amafi 2 gusa. Iki rero ni ikimenyetso cyo kunyurwa, gushimira akamubyeyi utubura ngo abana bahage bishime bashimire. Byanyirukirana rya jambo rya nishimwe haruguru twumvise uko yatubwiye agaburiye abana 3 amavoka 2 gusa bari ku rugendo n'inzara yose, ariko bakishima bakanyurwa. Nge nahise numva ko burya gusangira bitagombe ibintu bya mirenge ibintu byinshi, ahubwo duke twineza turimo umugisha w'Imana ngaho mugisha umwami wa Salemu asabira Aburahamu. Nuko abantu bakanyurwa bakishima bagasabana bakamerwa neza. Rero maze kwakira iyo nkuru nziza nahise nishima nyine kuko ngabiwe nkagabirwa nyine. Nuko ntero gisingizo nti, Yesu nyirimpuhwe shimwa warakoze, impuhwe zawe Yesu nanjye zangezeho. Amen. Kuba nicaye ahangaha nawe Yesu ni kumpuhwe zawe. Nuko umusemuzi wasobanuraga yahise ambwira ati, atansiyo gabirwa, ntumere nka wa mwana bereka inyenyeri mu kirere aho kuyireba we agakomeza yirebera urutoki ruri kugenda ruyimwereka. Nuko yahise akomeza arambwira ati, va ku giti dore umuntu, ngaho kundi Yohani Batisa yabwiye abigishwa be ati, dore ntama w'Imana dore ukize ibyaha by'abantu. Rero uwansobanuraga yahise akomeza arambwira ati, iyo migati ubona n'ubwo bwinshi bwayo n'ubwo itubuka bwose irerekeza kuri Ukarisiya, gushimira, action de grace, Yesu umugati utanga ubugingo. Cyakora nahise ngira amatsiko uburyo Yesu yihindura umugati, umugati ushobora kuba Yesu cyangwa Yesu akaba Ukarisiya. Nakomeje ngibazaho ku buryo bukomeye, ageze aho abona ni kwibaza ibyo ngibyo, nuko ngiye kubona mbona yeguye urutabo runini ngo rwitwa agategisimu Kiliziya Gatolika, ariho yakuye igisobanuro yampaye ngahita nsobanukirwa icyo ari cyo Ukarisiya. Ngo Ukarisiya ni isakaramentu ririmo Yesu Kristu ubwe rwose n'umubiri we n'amaraso ye, bimenyetso by'umugati na divayi, akatubera icyarimwe igitambo, ifunguro n'inshuti tubana. Amen. Aya magambo atatu nayazirikanye ku buryo bukomeye cyane, igitambo, ifunguro n'inshuti, inshuti tubana. Amagambo nahise numva nkoze ku mutima nk'umuntu nyine wari gutegurwa kwegera aya meza tuteraniyeho. Ubwo nakomeje kwibaza ku mugati impamvu Yesu atafashe ikijumba cyangwa we na nkiteke cyangwa n'inyama cyangwa n'ikigajya wenda nko muri ibi bihe byacu turimo, bya bindi byose twikunda, muzi ko dukunda za brochette, akayoga, urwagwa, ubundi akaba ibyo yihinduramo. Nuko wasobanuraga arambwira ati, Yesu rero yari umuyahudi kavukira mu Isiraheli, rero kubera ubwo bwiyoroshye bwe ndetse no gukunda abantu yashatse kwisanisha n'abantu be muri icyo gihe. Noneho afata imwe mu biribwa byabonekaga muri icyo gihe, mbese byari bitunze abaturage bitari bigoye no kubona abaturage b'icyo gihe, abari byakoresha aho ngaho nyine muri Isiraheli nk'umwenegihugu. Hakundaga kuboneka ibiribwa byinshi, harimo umugati, harimo ifi, umuzabibu, ariyo bengamo nyine divayi. Muri ibyo rero Yesu ahisemo ibyo bibiri, umugati ndetse na divayi. Ubu natwe muri ibi bihe nibyo dukoresha, commune sainte espèce,
mu gitambo cya misa ryasengesho rikuru kurenza ndi handi tunyarukira mu ijuru akanya gato. Mwarimu rero uri kuntegura kugira ngo nze kujya kuri ya meza ashobora kuba yarabonye ko kwemera kwanjye guciriritse ari guke. Nuko nyuma y'agategisimu amaze kumpa mbona yeguye urundi rutabo narwo runini arambwira ati aharimo ibihangano les œuvres de saint Thomas d'Aquin, ibihangano bya mutagatifu Thomas wa Aquino, harimo somme théologique, tantum mergo, ratasioni, ugukuririmbe by'akarusho uyu musaza Thomas wa Aquino tumukesha n'imikoreshereze y'ijambo transubstantiation rigasobanura urwo rugendo cyangwa ubwo buryo umugati na divayi bihinduka umubiri n'amaraso bya Kristo mu gitambo cya misa. Ubwo yakoresheje ubumenyi buhambaye bwa filosofia, la philosophie de la métaphysique, hirya bigaragara mu kinyejana cya 13 ati hirya bigaragara shakisha ukuri bishushanya uhasanga inyamibwa. Amen. Ibisobanuro bya Thomas wa Aquino kuri iri jambo rya transubstantiation yerekana Yezu uri mu karisiya. Ibisobanuro byafashije inama nkuru ya Trento mu kinyejana cya 16 Concile contre la réforme. Iyi nama rero ikaba yaremeje ko Yezu ari muzima, ari mu karisiya rwose, umubiri n'amaraso bye, présence réelle de Jésus-Christ dans l'Eucharistie. Yezu rero mu misa aratugaburira ukarisiya, umugati w'ubugingo. Icyo rero kikaba ari ikimenyetso cy'urukundo yashatse kugira ngo nyine abane natwe, urwibutso. Ahasigaye mwana wanjye ngwifurije kujya ku meza ukarya hamwe n'abandi ukanywa ukishima. Aha nibwo rero ngewe gabirwa mubona ndi kumwe namwe ahangaha, kuko nabanje gutegurwa mwabyumvise namwe uburyo nateguwe bwose. Reka rero kwiharira ijambo kakaryoshye nyine kadahora mu itama ng'umuntu wagiriwe icyizere. Ndacyakomeza gushima banishimwe bambanjirije. Magane rero fata mikoro ni wokurikiye ku murongo wa gatatu nk'uko twabibwiwe uyu munsi wa fete y'Imana. Ngaho rero jyajuru nawe utubwira akanyamuneza kawe. Njyewe nitwa Magane Elias, nyuma yo kumva banishimwe uburyo uhamya baduhaye bwo kugaburira benshi muri twa duke tw'ineza. Ubwo buhamya bwamfashije bwo kugaburira benshi muri twa duke tw'ineza, abagaburiwe bakanyurwa, nagabirwa yadusangije inyandiko nziza zivuga ku migati n'impamvu twatumiye hano muri ubu bukwe ibi birori. Nge rero mbere y'uko mbagezaho ijambo ryanjye muri ibi birori, ndifuza kubabwira undi munsi mukuru duherutsemo, aho ngo umugabo wagiraga neza cyane General Vraiment yari mwiza muri karitsiye muri ako karere, akaba ngo akaba rero yaratunze imbwa. Nuko rero aza gukoresha umunsi mukuru maze abantu bose baza kubwinshi pe, kuko bari basanzwe bamwibonamo. Yewe barazana n'icyo bamutwerereye. Ubwo wa mugabo arebye inyama zari zatweswe, kuko nyine abantu ku munsi mukuru bikundira akaboka, wa mugabo abona za nyama ari nke cyane pe, zidashobora guhaza abatumirwa bari aho ngaho. Iyo mbaga y'abatumirwa nirinze kuvuga abavumbyi kuko batari banatwerereye. Nuko wa mugabo arabicaza, bose. Buri wese muri ibyo birori ari kwibaza icyo uwo mugabo ari buze kubaha, kubona icyo iyo mbaga yose nyamwishinga nicyo. Maze ahamagara umugore we aramubwira ati madame rero ibintu byakomeye ahangaho urabibona nawe, twateguye inyama nke kandi abantu urabona ko ari benshi, genda ubage ikindi kibwana vuba na bwangu. Nuko wa mugore agitire mu kaho ngaho nyine agiye kubaga cya kibwana ngo inyama zirusheho kuba nyinshi ngo abantu bahage. Ba bantu abatumirwa nako babavumbye bose batangira kwikubura bahereye ku basaza. Ngaho fora icyatumye bikura, nuko se batari batwerereye ngo batekeje ko kubera ko wumvise ijambo ikibwana iyo nshinga bajya gutondagura hafi aho ngaho, kandi umugabo nyine akabusanzwe yaratunze imbwa. Yewe reka da, nta mugabo kurya imbwa, n'uwarya imbwa yarya inzungu, nta mugabo kurya ibibwana. Nuko abenshi bari kubura barataha barabavumbye, ariko murabyumva bamusigaho wenyine na za nyama bamutana ikirori barigendera. Nuko amaze kugenda umurongo wa benshi hasigaye bake, nuko abasigaye bararya barahaga baranyurwa kuko nyine bahagumye basangira na nyir'urugo, bakomeza kumugirira icyizere ko bari kumwe na nyir'urugo bari gusangira nawe. Abo bagiye bohotse ntibamenya ko habaho n'ikibwana cy'ingurube, mbese ntibasobanukirwa ku kimenyetso kivuga byinshi nubwo cyaba ari gito ariko kikaba kivuze byinshi, gishobora gusobanura byinshi, kandi ko nyir'urugo ashobora gukoresha imvugo izimiza kugira ngo abavumbyi bikure hasigare nyine inkoramutima abashobora kumunambaho. Nguko twivangura abakristo bavandimwe. Ngewe rero Magane naje mpagarariye ingayi zose muri ibi birori, ariko nyuma yo kumva abafashe ijambo bose oturuye iryo funguro riryoshye cyane, ngewe nafashijwe nanyuzwe
cyane cyane ariko by'umwihariko n'iri jambo ryo muri ratasiyoni iyi ndirimbo ya Thomas wa Queen nkuko twagiye tubyumva bagabirwa babisubiramo gabirwa yagarukaga ku gitero cya 17 ndetse n'icya 18 ibyo bitero byo byamboze ku mutima bica namenye gutandukanya abeza n'ababi abatwereye ndetse n'abavumbyi abashimira ndetse n'ingayi ubwo bagize bati ahabwa ababi n'abeza ariko biranyuranye no urupfu n'ubugingo ubugingo n'ubwabeza ababi bahabwa urupfu nivo birovanura amen amen ndetse n'igitero cya 21 nacyo nakizirikanye ku buryo bukomeye ko ari umugati w'abamarayika wawundi batajugunyira imbwa ubwo nibwo nahise numva impamvu uyu mugabo yakoresheje ibirori abenshi bakamuvaho bakamutana ibirori banze nyine kwakira uwo mugati w'abana b'Imana bahitamo nyine kwikura kuko ari ingagi niko ngo nta kurya ibibwana ngo nta mugabo kurya ibibwana by'imbwa cyakora nyiri ubukwe yongeye kungirira icyizere n'ubutaka zantumira kuri iyi fete duye nanjye sinazongera kuza mpagarariye ingayi nkamagayane ahubwo ku rwego rwa banishimwe nagabirwa kuko nanjye nanyuzwe nagabiwe ubuko nasanze nta kimenyane cyari kirimo kuko batumiye abantu bose ikindi kandi abaje bose bariye ku buntu nta kiguzi gratuite masariye mpeye vraiment yewe nta n'intwererano ku buntu vraiment reka rero nanjye nsoze nshimira ubuntu twagiriwe bityo nsubize MC ijambo MC waduhaye ijambo muri ibi birori bonne fête à tous umunsi mwiza kuri mwese w'isakaramentu ritagatifu amen mwese imana ibahe umugisha imana data na mwana na roho mutagatifu amen padiri masumukura disilasi wa diyosezi ya Cyangugu.